Mwiriwe neza, uyu munsi nari mbazaniye inkuru umuntu wese agomba gushyiraho inyunganizi. Kabisa umuntu wese agomba gushyiraho commentaire ivuga ngo kuki abayisilamu barya amafi kandi amafi yarariye ingurube zarohamye mu nyanja? Iki kibazo maze iminsi nkibaza, abayisilamu muze mutere agatebe mudusobanurire iki kintu, uburyo murya amafi, amafi yariye ingurube, Yesu yasengeye umusazi akavanamo ibisazi byari bimurimo akabishyira mu ngurube zigakunkumukira mu nyanja, hanyuma zamara gukunkumukira mu nyanja amafi akazirya, ari izo ngurube. Kugeza na n'ubu abayisilamu bahise bazigira haramu, ariko birengagiza kugira haramu amafi yaziriye. Iki kintu turibaza kuki abayisilamu bagize haramu ingurube, turanabyumva, ariko ntibagire haramu amafi yariye izo ngurube. Ni ukubera iki? Ikindi kibazo twibaza, abayisilamu muze mutere agatebe, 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 muze kudusobanurira iki kintu. Ikindi kibazo twibaza ni turibaza tuti ese ziriya ngurube zo Yesu yaroshye yasengeye umusazi ibisazi bikamuvamo zikarohama mu nyanja, ese aho ntizahise zirimbuka? Kubera zari kuri uwo musozi zikaba arizo zanarimbutse, hanyuma ubu ngubu iziriho cyangwa izarokotse icyo gihe zikaba ari ingurube zejejwe? Icyo ni ikibazo shehe uze kudusubiza n'abandi bamizirima. Kuko izariho icyo gihe zararimbutse, sibyo? Ariko ntabwo ari izari ziriho ku isi yose. Ni ako gace Yesu yagiye gusengeramo nde? Uwo musazi. Hanyuma ingurube zari aho hafi umushumba yari aragiye, nizo bakunkumuriyemo iki? Ibyo bisazi zihita zirimbuka zishiraho. Ese aho izihari ntizejejwe? Niba izo ngizo zararimbutse, izihari nazo ni umuziro. Kandi izo zararimbutse. Ese niba izararimbutse ari umuziro, noneho rero aha ngaha niho ruzingiye. Niba izararimbutse ari umuziro, iki kibazo kirakomeye. Ese amafi yaziriye iyo ntabwo ari umuziro? Kuko yariye amafi, yariye ingurube zarimo ibisazi, ayo mafi. Cyangwa se ari ayo mafi y'icyo gihe yararimbutse, arimbukana n'izo ngurube. Ubu noneho ingurube zihari zikaba ari nzima, yewe n'amafi ahari akaba ari mazima. Ikindi kibazo, kuki ayo mafi yakomeje kuribwa kuva igihe ingurube zarimbukiye kugeza na n'ubu, kandi izo ngurube, ayo mafi yariye izo ngurube nayo yariye ingurube zihumanye? Kuki amafi ataba haramu? Abayisilamu muze mudufashe aka kantu, yewe n'abadivantisite muze mukadufashe, kuko namwe ingurube kuri mwe ni umuziro. Muze namwe mudufashe hanyuma dusobanukirwe. Rero ngewe ndabakunda, ni ibisanzwe, ni Sikosi wanyu kabisa. Comment, mwibuke no gukora sub kuri videwo zacu kuri Bandebe Empire. Murabizi ko mbakunda kandi mbazirikana. Ngiye kuzajya mbazanira utuntu tw'ubwenge buri munsi, buri munsi, buri munsi, buri munsi. Umva, bizajya bibasaba kudusubiza mutekereje kabiri. Ngenda bakunda, cawu cawu. Ariko ndashaka ikintu bita comment zanyu, comment zanyu, mukore subscribe kuri Bandebe Empire, mukore na share, hanyuma dukomeze gusangizanya ibidasobanutse cyangwa bisobanutse ariko twe tudasobanukiwe. Cawu cawu, ndabakunda, ndabakunda, reka nigendere mu turimo twanjye. Sawa.